Nyayo wacu Bruce uzwi nka Bruce Melody yatawe muri yombi mu gihugu cy'u Burundi. Hari inkuru tugezeho uyu mwanya kandi rwicicikana mu bantu benshi batandukanye ivuga ko itahe wacu Bruce uzwi nka Bruce Melody yatawe muri yombi mu gihugu cy'u Burundi. Ibinyamakuru byinshi bitandukanye ndetse n'abanyamakuru benshi batandukanye bakoze inkuru nyinshi zivugwa ku ifungwa ndetse n'itabwa muri yombi y'umuhanzi Bruce Melody. Bruce Melody yavuye mu Rwanda yerekeza mu gihugu cy'u Burundi aho yaragiye gukorera ibitaramo bibiri, kimwe ari kuzakora ku itariki ebyiri, ikindi ku itariki eshatu. Ni ibitaramo yiteguraga kandi ari kuzataramira Abarundi mu mbyino ze zitandukanye nk'umuhanzi tuzi ukomeye kandi mpuzamahanga. Gusa ntabwo byamugendekeye neza kuko yahise atabwa muri yombi aho bavuga ko azira kuba hari avance y'amafaranga yariye ya mbere y'igitaramo yari yaratumiwemo mbere. Icyo gitaramo nabashe kucyitabira bitewe n'ibibazo bitandukanye byabaye bikabasha kubangamira icyo gitaramo n'ikibi. Ubwo yasesekaraga mu gihugu cy'u Burundi byakiriwe n'abantu batandukanye kandi abanyamakuru bamubaza ibibazo bitandukanye harimo n'ikibazo bamubajije ku icyo gitaramo atabashije kwitabira. Nyuma yaho gato ubwo yarakomeje urugendo ndetse no gukomeza gutegura igitaramo cye nibwo yahise atabwa muri yombi. Agejejwe imbere y'ubutabera bamubwira ko yatawe muri yombi kubera icyo kibazo cy'igitaramo atitabiriye kandi yarafashe amafaranga y'avance n'anayasubize. Gusa ibi byose byabaga ndetse n'ibyabibanjirije benshi bari babizi ko bishobora kuba, ahubwo nuko nta n'umwe waba warigeze abwira Bruce Melody ngo abyitege cyangwa agire uko yabikemura. Bruce Melody yaremeye yemera gusubiza ayo mafaranga ariko ntibyagira icyo bitanga, na nyuma yaho yemera ko yatanga ingwate y'imodoka ye tuzi ihenze kugira ngo abe yababarirwa ataramire abakunzi bari bamutegereje ari benshi. Ariko uwo mukire wo mu gihugu cy'u Burundi niyabasha kubyumva neza amutegeka ibintu bishobora kuba bikomeye cyane kuko yamusabye ko yamwishyura miliyoni 30 cyangwa se hakagira andi masezerano biyemeza yo kuba icyo gitaramo cyakongera kigategurwa. Bruce Melody mu makuru twari tuzi kandi twari dufite byavugaga ko azahaguruka mu Rwanda akoresheje indege private jet, indege yewe ubwe akerekeza mu gihugu cy'u Burundi, imodoka ye yaciye iy'ubutaka akayisangayo akaba ariyo azagendamo ubwo azaba ari mu gihugu cy'u Burundi anitabira icyo gitaramo ari kuhagirira. Ariko yaje kuvuguruzwa aho bivugwa ko Bruce Melody atigeze agenda n'indege private jet ahubwo yagiye n'imodoka agaca iy'ubutaka kubera ko ariyo makuru yatanzwe y'ukuri, bikavuga ko ibyo byose byabaye mu rwego rwo kugira ngo abantu be kumenya icyabaye ndetse n'ukuntu ashobora kuba yarageze mu gihugu cy'u Burundi. Ayo makuru ntabwo tuzi neza ukuri kwayo, gusa bivugwa ko yageze mu Burundi akoresheje imodoka kugira ngo yinjire mu kibuga cy'indege bikabanza kwanga ariko bikaza gukunda, noneho bagatumiza abantu bagombaga kumwakira yageze mu kibuga cy'indege ndetse agasohokamo bakamwakira. Ariko icyo kinyamakuru gikomeza kivuga ko ukuntu yasohotse mu kibuga cy'indege na varisi nta kintu na kimwe kigaragara ko koko yaravuye mu ndege biteye urujijo rukomeye kandi bishobora kuko kuba ari ukuri ko Bruce Melody yaba yaraje n'imodoka akinjira mu kibuga cy'indege nyuma. Ayo makuru yose ni amakuru dukesha ibinyamakuru bitandukanye natwe nka Insashe Talent Show, nk'uko tubagezaho amakuru y'abantu bafite impano zitandukanye kandi bifuza kuzamuka. Niyo mpamvu iyo twumvishije amakuru nk'aya afite ahahuriye n'impano ndetse n'abahanzi nk'aba b'ibyamamare ku isi, tuba tugomba kuyabagezaho kandi tukayacukumbura dukoresheje ubuhanga buhambaye. Gusa ubu ngubu Bruce Melody bivugwa ko akiri mu maboko y'inzego z'umutekano mu gihugu cy'u Burundi kandi ibyo akurikiranyweho ari ibyo ngibyo byo kuba yarafashe amafaranga y'avance n'abashe gukora igitaramo yari yatumiwemo.
gusa ku bakunzi nyarwanda n'abakunzi ba Bruce Melody aho bari batandukanye navuga ngo mumusabire kandi mukomeze kumwifuriza ko yarekurwa agakora ibitaramo yari yatumiwemo mu Burundi ndetse n'ibyo bibazo bindi yahuye nabyo bigakemuka bikagenda neza kandi agahirwa mu byari mu byose bitandukanye natwe nibyo tumwifuriza tuvuga ngo Imana imufashe mu ibyo byose arimo gusa bigende neza kandi bizagenda neza.